umunsi niho nuye niho nakirijwe naho nuye akakanya abantu bose rero baranzi ibivuga barabyumva bakabimenya kuko bose baranzi aho ngaho nararwanaga inkundura nta muntu umwe ariko narwanaga n'umuntu nyinjeho mbese niba ngeze mu kabari nkavuga ngo inzoga zarangiye kuko bari babizi nyirakabari nkavuga ngo ubwo niba bavuze ngo zarangiye mutahe nimudataha ubwo ndabirukana mwese mu kabari nsigaze abo nshaka gusa mvuge ni wowe wenda gushaka nawe abandi mutahe kandi amafaranga yanyu muyabike ndakoresha yanjye urumva aho hantu nari ndemerewe cyane ndibuka nigeze gukubita umusirikare wo mu militari ndabandi mwese mutahe afana avuga ati ntabwo ntahasha unyura nkandi ndamufata ndamukubita mujyana mu mazi ndamukinamba nari mfite imbaraga zikomeye ariko ndashimira Imana ko Imana zigutoranya twongeye kubasuhuza rero nshuti bakunze mu Mavu TV online uyu ni wa mwanya mwiza tubagezaho abantu batandukanye abavugabutumwa batandukanye abapasiteri abashumba bakaduha ubuhamya bw'inzira baba baragiye banyuramo zigiye zitandukanye bityo natwe tukabubazana kugira ngo bubashe kubafasha kandi bubashe kubasubizamo ubugingo ndetse mubashe no kubigiraho uyu munsi rero twabatumiriye umukozi w'Imana ni pasiteri Nshimiyimana agiye kuduha ubuhamya bw'inzira yaciyemo kugira ngo agere ahageze ubu ngubu aratubwira rero ahereye mu bwana bwe yavukiye yakuze ate mbese agiye kutwibwira muri makeya twatangira tuganira mwiriwe neza hanyuma rero uyu ni Mavu TV online twagira ngo noneho tuganire utubwire ubuhamya bwawe nkuko mvuze kandi murakoze cyane Mavu TV nitwa Nshimiyimana Jean Marie Vianney ndi umupasiteri kuri ADEPR nkorera muri paruwasi ya Rusororo kuri shaperi ya Kabuga siyeje ndi nkorera umurimo w'Imana yego ubuhamya bwanjye rero uvuye mu bwana mvuka umuryango w'abana batanu ninjye mukuru iwacu hanyuma nakuriye irushaki mu ntara y'amajyaruguru muri Gicumbi mvuka muri abo bana hanyuma rero nza kwiga niga primaire aho ngaho niho nayize ku kigo cyitwa Muyumbu ariko ngeze mu mwaka wa gatatu nibwo namenye ko Imana ikunda umuntu wacyo Imana yabwiye Yakobo ngo nakumenye kera ukiri mu nda ukiri urusoro nako yabwira Yeremiya niko yambwiye ngo nakumenye kera ukiri urusoro mu nda ya nyoko nanjye Imana yamenye kera yari izi ko uzaba umukozi w'Imana ndibuka umunsi umwe niga mu wa gatatu primaire papa yize kunuma ahantu aho ngaho ubwo buhamya cyangwa se icyo kintu cyaranyubatse cyane na n'uyu munsi ndacyakigenderaho ni nacyo cyatumye mba uwo ndi uyu munsi icyo kintu ngiye kuvuga papa anuma ku nshuti ye yitwaga Kabera hari ni urugendo rwari rurerure cyane unyura ku musozi muremure witwaga Gorora iyo Gorora yabagamo ibiti byinshi cyane abamishinge mbese wari umusozi w'inzitane no kuzamuka cyangwa kumanuka byari ikibazo gikomeye ndimo kumanuka rero mvuyeyo nzamuka naha nsubira mu rugo aho ngaho nahuyemo n'igitangaza gikomeye na n'uyu munsi yivuga ko ari igitangaza iki gitangaza nacyo gitangarira uwo musozi nahuyemo n'umukecuru umukecuru wari ufite ugereje afite nk'imyaka yari afite nk'imyaka 97 yari umukecuru kandi umukecuru kubona azamuka umusozi cyangwa kumanuka cyari nk'igitangaza kuko ntibyari kuba bisanzwe kugira ngo azamuka umusozi yari icyayi rero mu hagati umusozi hagati y'akayira gatoya abantu banyuramo kishinge urumva ishinge ibitagaragara amaguru ni akayira k'abantu banyuramo gusa hanyuma yari icyayi hagati muri ako kayira rero kubera ko rero ibyumba iyo ngiyo bavuga ngo habayo zabaringa zigenda no ku manywa aho bitwa ba nyagakecuru abitwa bande kenshi bakunda kubita n'abantu akamufata akamuhondagura akamwambura imyenda nahise rero ngira ubwoba navuga ni uyu ni nyagakecuru n'abandi ndakubiswe rero nshimiye ndapfuye nari umwana mutoya ndavuga ni cyambe niba ari nyagakecuru sindi bwiruke niruka aranyica nimugeraho n'ubundi byose aranyica reka nkomeze ngende mfunga umwuka ndagenda kandi imbere yanjye n'uruguru yanjye nta muntu n'umwe wari uhari cyari ikibazo gikomeye rero ndagenda mugezeho wa muntu kugira ngo musuhuze ameta amezi ukuboko nanjye mu gukundi aramfata arankomeza
arambwira ngo uraho ndamwendura ambwira amagambo ngiye kuvugira hano arambwira ngo mwana wanjye guhaye umugisha uzaba umuntu ukomeye uzaba umuntu wo kwifuzwa ambwira ibintu birebera ngo uzamamara ku isi yose ayo magambo arayambwira arambwira ngo kandi nguhereye nonaha ngo nubibwira iwanyu ngo nubivuga ngo nzakwica hanyuma ngira ubwoba arandekura ndagenda ngeze ngo muri metero nka cumi nsubije amaso inyuma ngo ndebe ko yaba akicaye wa muntu amushaka ndamubona natashe mfite ubwoba papa yari nza apfa narabimubwira mama wanjye yari nza apfa narabimubwira nyuma mu minsi yashize nibwo nagiye kumva numva ijwi rimbwira ngo bya bintu uzabivuge hanyuma ntekereza ko ari marayika w'Imana kiri ko natekereje bya bintu rero byaje kumwurikirana koko niga primaire njya secondaire 98 nibwo natangiye akazi hano mu Gasyata ku mugabo witwa Karisiti ntangira akazi na narakizwa birumvikana nari nshinzwe kugenzura ibintu by'inzoga byiwe ariko Imana yo yari nzi kera ko nzaba umukristo hanyuma ho nanjye gukora Kigali nibwo naje kunywa inzoga ndanywa inzoga ndavuyarara cyane nari mfite amafaranga ndumusore sore mfite amafaranga menshi cyane ndanywa inzoga ndavuyarara mpinduka mbese kazizi ndanywa pe hanyuma bibiri nibwo navuye kwa Kariste nza ku Murindi makora akazi nkorera umugabo witwa Roger mu Espagne twakoranaga nanone n'akazi keza umemba hanyuma aho ngaho naho ndanywa ku Murindi none batanya kunyita amazi nakomeye banyita kindi kamazi cyase batenda banyita afande igikoko kubera nararwanaga nane mfite imbaraga zikomeye zo kurwana zimwe n'iz'abadayimoni aho ngaho niho rero Imana yaje kumfatira itangira kumpamagara ariko itaramamagara abantu bose baraninyaga ku Murindi uyu munsi niho nuye niho nakirijwe ni naho nuye aka kanya abantu bose rero baranzi ibivuga barabyumva bakabimenya kuko bose baranzi aho ngaho nararwanaga inkunduro nta muntu n'umwe ariko narwanaga n'umuntu umwiyenjeho mbese niba ngeze mu kabari nkavuga ngo inzoga zarangiye kuko bari babizi nyirakabari nkavuga ngo ubwo niba bavuze ngo zarangiye nimutahe nimudataha ubwo ndabirukana mwese mu kabari nsigaze abo nshaka gusa mvuge ni wowe ndagushaka nawe abandi mutahe kandi amafaranga yanyu uyabike ndakoresha yanjye urumva aho hantu nari ndemerewe cyane ndibuka nigeze gukubita umusirikare wo mu militari ndabona mwese mutahe afana avuga ati ntabwo ntahasha unyura nkandi ndamufata ndamukubita mujyana mu mazi ndamukinamba nari mfite imbaraga zikomeye ariko ndashimira Imana ko Imana izi gutoranya Imana yacu izi gutoranya cyane muri icyo gihe rero najyaga numva ijwi nkumva ndota nijoro nkarota ndikora ubukwe mu barokore ndota ndikora ubukwe mu gikristo nabirota bugacya mu gitondo njya kwa padiri sinasengaga ariko bwacyaga mu gitondo njya muri gatolika gusenga kuko icyo gihe ndabyuka nari umuhereza kwa padiri nari umukarisimatike nari umudejiyo nubwo naragwanye gutyo ariko narabikoraga kwa padiri urumva ko nta kibi cyabyo ntago babirega hanyuma nkabyuka njya kwa padiri undi munsi ndavuga ni rero reka njye gushaka umugore n'ubundi ibi ngibi nta kindi bingiramira reka nzane umugore umukobwa witwa Clementine Clementine yari umukobwa wakoraga aho hafi twari inshuti hanyuma Clementine rero ndavuga ni ngiye kumuzana iwabo yari mu Bugesera Clementine ndamuteguza ajya iwabo ajya kubwira iwabo uko guhora zimeze n'uko byitwaye birangira rero Clementine ari ku cyumweru zajya iwabo ndabyibuka ko nari nashatse moto iri buntware nkajya kumuzana Clementine namwe ni wowe sha ndasura iwanyu narabwire ariko nafata moto tugutarekeho wowe uhite ugira gute tuze twigendera nta kindi kibazo kirimo ndabyibuka icyo gihe rero Clementine ataye iwabo ndategura gahunda ku cyumweru ndavuga ni ngiye kumuzana moto bajyana mu kinamba kuyoza witwa twajyana kwa Vianney bayozaga nanjye ndi mu rugo ndi gusasa uburiri ngo nitegure kugenda aho ngaho rero niho numvise ijwi rimbwira ngo njya gusenga kandi nangaga ikintu cyitwa umuntu uvuga ngo Imana yavuze narabyangaga kubi cyane kuvuga ngo Imana yavuze uri umuntu w'umugabo nta soni narabyangaga hanyuma rero ndangije Imana ifatiraho ijwi rimbwira ngo njya gusenga rimwe ngo njya gusenga byaje tuna narishubije namwe ntabwo njya gusenga njyewe ngiye kuzana umugore witwa Clementine sinjya gusenga rimbwira bwa kabiri rimbwiye bwa gatatu nagize ubwoba mpita nsohoka mu nzu nabaga mu nzu y'ibyumba bitatu
ndasohoka ndazenguruka nshakisha umuntu urimo kuvugana nanjye ndamushaka ndamubura njya hanze ndamubura subira mu buriri ndasasa ndavuga ni uyu muntu ashobora kumbuza gahunda zanjye ntajya ku muhanda ndabareka irijwi ndi hunge nigiye ku muhanda ariko se koko Imana wayihungira he yagufashe nta nahamwe mbabwire ngo nahona wahungira Imana hanyuma ngeze ku muhanda ntangira kuganira ndeba moto ukuntu bari kuyoza ngana n'abantu batatu bari kumwe muri ako kanya nagiye kumva numva ijwi rimbwira ngo jya gusenga rimbwira nabi cyane n'ubukana bwinshi rimbwira ngo jya gusenga n'ubukana bwinshi cyane irangira rero mfashe umuhanda ndirukanga nibona mu rugo nibonye mu rugo ako kanya mpita nambara nibona mu rusengero urwo rusengero rero nakirijwemo aho ngaho cyura nibagiye kukivuga ndabyibuka ko iki kintu kanyivuge cyaza gutuma abantu bumva imbaraga z'Imana muri kwa gusinda kwanjye icyo gihe nagiye mu rusengero urwo nakirijwemo numwika ibyuma byose bya korali byose ndabitwika bwari kucu bwari kugitera ku munsi ku bitaramo bya Pasika ndabitwika ibyuma byose birashya ngo bitaba kukobwa ngo bitaba rukore ngo bitaba ririmbyi hanyuma ibaze imagine aho nagiye gukirizwa nyimara kwinjira mu rusengero rero ye baba we abantu bose baravuze ati satani araje satani arinjiye urumva abantu bose niho ngiye no gusenga bampaye bodyguard eshatu bajyaga niho kundinda baba ati nimubona asakuje mutere ureye mujye kumuboha mu muzirike tumujyane kuri polisi bamufunga mwigisha arigisha ijambo rikomeye aravuga ngo yemwe abarushya n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura amagambo Yesu yahamagararaga abantu araryigisha yagiye kuryigisha napfuye ahamagara abihana nagiye mu ba mbere ndapfukama ndasenga nyisenga naga numva ibintu bimeze nk'imitwaro bimvaho numva ibintu bimeze nk'imihirima bimvaho byose bigenda bivaho ariko ikababwira abantu ntabwo babyemeye ko nakishijwe ntabwo babyumvise ngo uhite bumva ko yabaye ubuzima ahubwo wapi bahise bumva bati ni imitwe hanyuma kindakizwa bakimara gutura amatora kimwe n'icumi abapasiteri bavuga ati umugabo arabyiba uravuze ko ari satani babishyira munsi y'amaguru y'abapasiteri ariko ntabwo bari bazi icyabaye njye nari namaze gupfa byarangiye hanyuma Imana ifata uwo munsi imfata ubwo mba ndakijijwe ninjira mu murimo w'Imana ninjira mu murimo w'Imana mu kwinjira mu murimo w'Imana ntangira muri nibature amasengesho nibature nasenze nibature imyaka umunani nasiba n'umunsi aho ngaho niho nakirijwe mbese niho nafatiye imbaraga zikomeye niho namenyeye ko Imana ishobora byose hanyuma naze kumara imyaka ibiri ntarabatizwa kubera iki narabatijwe nanze kubatizwa naroze umwuka wera naravuze ngo Mana kuko niba abantu bahanura umwuka wera akabaho sinzajya muri Yorodani naroze umwuka wera namara kuzaho nzamenya ko koko nzabina ari byo hanyuma ndabyibuka nkomeza gusenga amasengesho naseza amasengesho y'iminsi itatu ndabyibuka mu gukizwa nakijwe ndwaye urwagashya rwari rwarabyimbye abaganga bamvura byarananiranye baramaye imiti byaranze ariko ndi gusenga umusengesho y'iminsi itatu nasabaga mwuka wera ninjoro mwuka wera niho yasanze aramfata anyuzuza imbaraga zikomeye numva ndahindutse muri njyewe numva nuzuye imbaraga z'Imana numva ngize umutingito numva nanjye kumva ibintu bihindutse nagiye kumva numva rero marayika w'Imana arampamagara nagiye kubona mbona ku rukuta rw'urusengero hari ishusho imeze nk'iya Yesu arampamagara arambwira ngo ushimiye Mana wanjye ndamwita abona ikaramu aragenda arambwira ngo mva ngo ngwino hano ndamwe nawe nazi imbere yawe ndanduye ndi mubi arambwira ngo ngwino bwa kabiri ndabandi mubi bwa gatatu arambwira ngo umwana wanjye ngwino hano nagenda mupfukama imbere nari mwiyerekwa birumvikana afata mu mutwe n'ikiganza arambwira ngo umwana wanjye mukishije uburwayi bwose no mu mubiri wawe kizabikumenyesha nguhaye Imana y'ubuhanuzi nguhaye Imana yo kwerekwa nguhaye Imana yo kurondera imyuka nguhaye Imana yo gukora ibitangaza nguhaye Imana yo gukiza abarwayi nguhaye Imana yo kwizera zose azimbere icyarimwe arambwira ngo nzakomeza kubana nawe ikimenyetso kizabikumenyesha indwara ziri mu mubiri wawe zose zivanyemo nabwiye ko narandwaye urwagashya hanyuma ndataha hashize iminsi itatu numva rwagashya rucyarimo nanjya gushidikanya navuga ni se iyi ni Imana yavuganye nanjye ni abadayimoni bavuganye nanjye ese ni satani yavuganye nanjye niba ari Imana se ko rwagashya rukirimo
ariko mfishwe icyo mutima wanje rimbira ngo ya ubwo ari imana yabivuze izagenda ibikuraho gahoro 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 hanyuma mayi byumwe bitatu nashitse bya byose cyavuyemo kizana n'uyu munsi jewe narwagashamwe nani ndwara ndwara yindi tayo ndwara umunaniro ndwara stress gusa kubera kwirwa mvuga bwiriza no gusengera abantu nta yindi ndwara ndwara nkarwara ibitotsi kubera gusenga ndwara zose jewe ntarwara ngira imana yacu rero ihabwe icyubahiro tugarutse wende nyuma gatoya kuri Clementine wawe byaje kugenda bite kutagiye kumureba wagiyeyo byagenze gute Clementine rero ntago nasubiye nyuma ahubwo Clementine kuko n'ubundi yakoraga mu mujyi ahubwo yaje kuza nyuma asanga ndi mu rusengero ari ku cyumweru nyuma y'ibyumweru hafi bine nyishijwe nuzuye imbaraga aho ndagwa mu rusengero nuzuye nibere mu murimo w'Imana hanyuma Clementine araza arasuhuza dusohotse iteraniro rirangiye irishoje tuza kuvugana ndamwe rero Clementine cyaje twarakundanaga ariko uyu munsi nacyana gukunda ariko ubu ngubu byahindutse sinzi ko ari wowe nzashaka onegereje gahunda y'Imana nimbwira ko ari wowe nzagutwara nimbwira ko atari wowe nzashaka undi nuko byageze Clementine atandukana gutyo ariko atandukana neza muri ubwo buryo bwa gutyo yego dukomerezeho ubuhamya aha rero byaje kurangira ndakizwa imbaraga z'Imana hanyuma nangira kuyobora nibature nangira kuyobora icyumba cy'amasengesho cyaraga ku murindi ku wa mbere aho ngaho kuko Imana ari yampaye impano z'Imana nangira gusengera abantu icyumba kirakura kigeraho abantu baba benshi cyane barenga 2,300 abantu baba benshi bavaga imihanda yose bakava mu bihugu bitandukanye bakava Tanzania bakava Kenya bakava Uganda baje kureba shimye gusa nanjye kanga basengera Imana nkabona bameraho umugisha ariko reka ndashaka kuvuga akantu kamwe icyo gihe ndabyibuka ko nimara gutangira umurimo w'Imana njyewe ku rwanjye ruhande numvaga nari narabwiye Imana ngo mana nzarongora 2019 numvaga ariko nzabikora niko nabwo nabwiye n'Imana nzabanza nkora umurimo wawe nzashaka umugore 2019 ariko kubera ko Imana yo yari ifite umugambi najya gusenga Imana ikaba ngo umwana wanjye nzagukora ubukwe nzakugira umupasiteri nzakugira umuntu ukomeye nzakugira umuntu wo kwifuzwa urumva kuko nanone ndi waba pasiteri muri ADPR utararongo ntabwo bishoboka Imana namwe ngo nijye gukora inkoro ubukwe namwe se wa mana ko namufiye ase fite ubukwe nzabukora gute okay ntambwira ngo kora ubukwe numvaga rero ndashaka umugore w'inzobe nashaka umugore ufite tayi tari ndende tari mugufi uri mu rugero numvaga ndashaka umugore wize nashaka umugore w'umusirimu nibyo ngibyo numvaga kurwanjye ruhande ariko Imana yo nitekereza nk'abana b'abantu Imana numva na fiase mfite ngo mwagasenga umunsi umwe rero Imana yambwira ati genda nyabugondo nyabugondo sinari mazi nizakarenga iyo hasi ku bantu batazi naho ngaho aho ari ku cyumweru nyabwo nose nari impazi mbaza umuntu ndabwase nyabwondo ni hehe nyabwondo barahandangira naka icyemezo njya ku nyabwondo ngezeyo nyanabwiriza bigenda neza rwose hanyuma ngiye gutaha hamanuka umukobwa araza aransuhuza arambwira ati ndashaka kujya kusura nyabwo se bamukobwa ko nasura abakobwa ndagusura nkandi arambwira ati uransura ndabwo ngiye mfite umuntu mbaza nanyemerera ndajyayo numvaga ndi ubaza Imana hanyuma wa mukobwa ngiye kumubona ararize ndamwe ntihumura wirira reka tubaze Imana iratubwira njya kumva numva ijwi rimbwira ngo ni mumanukane ahita afata abakobwa babiri